Bomoroge zuzu yanga nos. Ndamusubiza nese kakiru habibitaro. Kibaga baga habibitaro. Ah nose uze kurya uruhinja mutarugereka no kubase ku wundi muntu. Yaramwe ngaraza kureba ngo mujyane kwa muganga ngo bamusuzume umugore ashingurwe. Ntago ndabibona. Intimba n'agahinda ni byose kuri yamfashije Clementina nyuma yo kubura umwana we w'imyaka 8 ngaho kuri cyumweru dusoje yarari mu kugendesha ikigare nk'abandi bana ngakaza kugwa mu gisimu cyahacukurwaga imicanga ngo yukomeye akaza kwatakariza ubuzima yakwiyambaza inzego zitandukanye zirimo polisi urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse n'ubuyobozi bw'ibanze ngo bakamubwira ko ngo moruge zose zuzuye ibyatumye aza kurarana n'uyu murambo w'umwana we mu nzu bikarinda bigera kuri uyu wa mbere nta buyobozi n'ubu na bumwe bwari bwabasha kumutabara ubwo twageraga iwe mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere mu marira menshi umva uko yabidutangarije umwana ngera ndi mu gukoma n'isi n'ubwaye ndyamye numva abantu barahuruye bavuze induru bava ngo umwana yaguyemo hano ndebye mu bana bari mu rugo muburamo nze nsanga n'uwanjye na nyinze mu bana kibazo mfite kimbangamiye abayobozi bahageze babibonye uwa kagari yahageze na polisi na gribu yahageze umwana bamukuramo imvura indi munyagirira ha barabijyamo babijyamo ndagutwiriraho barangije barambwira ngo umuroge zuzuye igisigaye ngo ngugu icyo nkora ngo umwana baramusigira mu rugo ndabwanjye nta muroge mfite yanganyije barambwira ngo gutyo ngo nakiri ndenza ngo mpfa kubavuze gutyo ngo moroge zuzuye ngahantu hose ndamusubiza nese kakiru habibitaro kibaga baga habibitaro ah nose uze kurya uruhinja mutarugereka no kubase ku wundi muntu umwana wasomye ndamurarana bigenda ute wowe nta kindi urenza umenya gutyo ubwo nta kindi nakurenza ku mategeko bamujyanye mu rugo nyine baramwambika gumaho mu gitondo arambwira ngo araza kureba ngo mujyane kwa muganga ngo bamusuzume umugore ashyingurwe ntago ndabibona nta cyerekezo ndetse kumva ngo barazana ngo imodoka y'umurenge iyo nta gahunda nabyo nzi nabwo mbibwiye na munyesibo wanjye nta cyerekezo mfite ni ibintu byakoze ku mutima w'abaturage bavuga ko ibingibi ari ubushinyaguzi ndetse ubuyobozi butakagombye kwitwara gutya muri iki kibazo ngo kubera yuko bwari gushikora ibishoboka byose umwana akaba yajyanwa muri moruge ubundi bagafasha uyu muturage kuba baherekeza uyu muziranenge watuvuyemo yitabye imana none twebwe ikintu turagira ngo mudufashe aka kanya twabuze amafaranga yo kumushyinguza ubu ngubu ni ikibazo gikomeye n'umwana ari mu rugo umwana ntabwo yajyanywe kwa muganga twabashije guhamagara polisi tumaze kuyihamagara iraza ikora iperereza ikoze iperereza turavuga ati se ko nta bushobozi dufite turabigenza gute barangije baratubwira ngo mu rugo ngo zuzuye n'abakuru bose bari bahari ba mudugudu n'abo mutekano barangije baduha umurambo ngo nitujyane mu rugo mama we yageza aho nawe ashaka kwiyahura muri aya mazi ngo agwe aho umwana waguye umwana bamukuramo bamurambika aha ngaha amanza yamaze nk'amasaha abiri mama wamureba n'urupfu apfuye rutumvikana byababaje cyane rwose umuntu agushinyagura birenze uko nguko nonese umuntu iyo yamaze gupfa yashizemo umwuka ntabwo bamuryamisha mu ruvunge rw'abantu leta irahari ifite ibikoresho n'ubushobozi kuki ubuyobozi butinda gukora ibintu birimo abaturage bakomeza basaba ko kino kirombe cyakabaye gihagarikwa ngo kubera yuko ugikoreramo bavuga ko akomeye agasiga ibyobo byacukuwemo atabitabye abantu bakaba bakomeje kugwamo ngo dore ko uyu uhasize ubuzima abaye uwa gatatu abantu byatubabaje kubera yuko ibi birombe si ubwa mbere bigwa mu muntu n'ejo bundi twasanzemo umwana yaguyemo yapfuye rwose dusaba leta yuko yadufasha ibi bisimu ikabisiba kubera ko ibi bisimu nibadufasha bigasibwa nibwo tuzabona umutekano w'abana bacu ubwo ni ukuvuga ngo iyo umwana avuye mu rugo gatoya tuba dufite ubwoba tuvuga ati ntago ari bugaruke niyo mpamvu rero mwadufasha mukadusabira leta ko yadusibira bino bisimu tumaze nk'amezi 5 dutaka tubabwira ati badufashe badusibira ibisimu rwose ntago babikoze n'ejo bundi hahaguyemo umwana arapfa n'ubundi abasinzi bo nta musinzi wari wahagwa
kuko abantu bahagwa bose barabazima bigendera eh nta musinzi wahaca ko nta watinyuka kwaca no musinzi kugwa umutekano kugira ngo twese tubone umutekano inzego z'ahantu bagombye gushaka abantu baze bakataba ibiro niba kwahereza abantu bahinga bakahahinga ibirombe bikinga byose bikavamo ibintu birombe bikagaragara nk'imirimo ibera aho ngaho nyine. Kuri iki kibazo twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinyinya kugira ngo tumubaze icyo baba bitegura gukora kugira ngo uyu mubyeyi abe yatabarwa, atubwira ko yitabiriye inama atabashije kuboneka ariko ubwo baragira icyo batangaza cyangwa se bakaba batabara uyu mubyeyi, tukaba turaza kubigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi papi. Bega abaturage bakaza bakazijyamo bakazica mamara kuzica ubwo betirambira tumva rero nta kintu uzaze uhagarare udufashe ujye turebere. Uyu ni Habimana Ja utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Kirehe mu murenge wa Gatore urimo uratabaza nyuma yo kumara igihe gisaga amezi atanu akorera ubwiherero buri muri aka gasantere ka Kintu za Masuku. Yarabwiwe n'ubuyobozi ko azagororerwa agahabwa umurimo ariko kugeza kuri ubu ngubu akaba yarategereje amaso akaba yareze mu kirere. Mbega Leta yari yazigenye kugira ngo zijye zifasha abagenzi batega nk'imodoka, noneho rero uwo bashyizeho abone nta bagenzi bazinjiramo. Mbega abaturage bakaza bakazijyamo bakazica mamara kuzica ubwo betirambira tumva rero nta kintu uzaze uhagarare udufashe ujye turebere. Rero baraza barambira bati rero ihangane tuzagushakira akanima ko guhinga ariko ntako ndabona nabwo ariko n'ubwitange nkoresha kugira ngo ndebe uko nabaho mu buzima busanzwe. Ubwo ukorera zirawe sudahembwa nta kintu mpembwa na kimwe. Bose birumvikana muze ntago mbeshye none se ndakubeshya ngo nunduke ndakubeshya se nk'umwana nta kintu mpembwa. Ninde se wazikuzanyeho ngo ubuze ikuri nije gitifu wazinzanyeho arambira ati tuzagushakira akarima ko kujya uhinga ati tuzagushakira akarima none rero na karima sindakabona ariko ndacyategereje yenda bazakama simbi. Hashize igihe kirekire nk'amezi ageze kuri nko kuri atanu cyangwa atandatu nyine zasenywe buri urabona nk'abantu hano mbega haba urugumo kubona urabona hari ikigega cy'amazi hari na za rubine ariko izo rubine baraje barasenya buriya amazi nkoresha nk'ubungubuye kuko ndimo nkoresha nawe mvanye mu rugo iwanjye ku bwitange bwanjye urabona indobo mfite ndarebye ndavuga nizi bazi ne hejuru reka nemere ngende nzisukure nkoresha imbaraga zanjye. Mbega bari bazishyizeho ngo bajye bishyura ariko barebye basanga nk'abantu baba barahangaha ntabwo bakwemera gutanga amafaranga baravuga ngo barajya nk'aha mu maresitora baba ariho bajya kwituma hariya bakayihorera. Ubwo rero tubirebye turavuga nange nako barambye batugenda wowe uzihagarareho tuzaguha umurima ariko umurima ntawo ndabona ntawo ndahinga ntabwo nabijya kubera. Akomeza asaba ko ubuyobozi bwakagombye kuba bwamufasha maze umurima bukawumuha nawe akabasha gukora akiteza imbere. Umurima w'umurima banyemereye ariko sindawubona ntabwo baraza kuwuma nta kintu ndawubonaho. Bose ufite icyizere ko uzawubona uwo murima ubwo ndategereje yenda ashobora kubona sinavuga ngo sinzawubona kuko umuntu burya arategereza ntabwo umuntu yakubwira ngo nzaguha inka yenda ngo uvuge ngo yenda ngo nturayibona igihe utarayibona ngo yenda umugaye bambabariye bakamfasha nk'akagari kacu sinishoboye singira uko ndiho n'akantu ntuyemo nako umuturage yemeye kumpa. Ikibazo gikomeye bagombaga kumfasha nanjye nkabona akazi nkakomeza ngakora cyangwa bakaduha n'ikindi kintu cyatugoboka kugira ngo tujye tubona ahantu twakura mituwere none turicaye gusa nta kintu turiho. Kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Gatore adusubiza mu magambo yagira ati nakiza mungu aderete iyo ni bizinesi yoroshye kandi iri hasi naze tubwire tumenye uwo murima ashobora kumutiza ni ibiki hanyuma kuba akora isuku kuri izo toilette byo ni igikorwa cyiza n'ibyo bindi byo kumushimira cyangwa se kuba yafashwa tumenye ibyo ari byo. Murakoze kumukorera ubuvugizi mwamubwira akaza akatugana
yarabitabaje kandi ni byiza namwe ni mu nshingano mushinzwe ubuvugizi namwe ari kure sino kumubwira natwe turabimenye cyangwa turabiziho ku makuru y'ibyo by'amasuku yakoraga n'ibindi ibyo bindi tugiye kumenya umurongo ufata ariko nta kibazo kirimo kimwe ni ukuba ko mwari musanzwe mubizi nk'ubuyobozi ubuyobozi wo nguwo musaza namuzi wakora amasuku ndabizi ese ibyo by'umurima ntabwo nari mbizi ngiye kubimenya ibyo ari byo yamwemereye niba hari aho babonye baba bamutije ku murima tumenye ibyo ari byo Remi Ngabonziza BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Kirehe mu murenge wa Gatore.